reka tubereke amateka y'amakimbirane hagati ya Isiraheli na Irani uhereye kera kose na mbere yuko Yesu aza mu isi, kandi tubereke amakimbirane ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Irani kuva kera mu 1950 kuza kugeza uyu munsi. Noneho tubizane tubihuze n'ibitangiye kuba uyu munsi y'intambara hagati yabo. Mwumve murebe neza aho isi yinjiye mu kangaratete. Iyi si iri kugenda itwinjizaho abantu ubwabo bumva bayihazi, kugeza ubwo n'abakozi ba Satani bamaze guterwa ubwoba no kuyihaga ngo bayivemo bagiye gutura ahandi. Urumva ahantu isi iri kutujyana? Murimo murabyumva? Ni inkuru ikomeye kandi igiye guteza ingaruka zikomeye mu isi. Ingaruka z'urupfu, ingaruka z'ubukene, ingaruka z'indwara, ingaruka z'inzara, ingaruka zo kubura ibyo turya, ndetse n'ingaruka z'ubwoba. Uyu munsi hari impinduka zikomeye mu burasirazuba bwo hagati. Irani yavuze ko idashobora kwihanganira ayo mabombi. Uvuga ngo Irani yese yohereza misile ahantu hakurikira: muri Katari, Saudi Arabia yahise nanone yoherezayo izindi misile, muri Kuwait yoherejeyo misile, Dubai yoherejeyo misile, Abu Dhabi muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu naho yongeye tere igisasu, Bahrain naho yateyeyo ibisasu, Jordania yateye ibisasu, muri Israel naho yateye ibisasu. Aho hose yateraga ku birindiro bya Amerika. Hari abantu benshi rero bashyira muri logique iyo bumvishe ibingibi biri muri Bibiliya ubuhanuzi bagahita bajya muri logique, ariko intambara kameme, intambara zahoze na mbere yuko aza mwise zahozeho. Ariko dusubize amaso inyuma tujye muri histoire turebe mu mateka mbere ya Yesu intambara zari ziriho zimeze nk'iziriho uyu munsi. Ubukana bwazo ni nk'ubw'uyu munsi. Ubushobozi n'ubuhanga bakoreshaga icyo gihe nibwo uyu munsi bari gukoresha. Tekinike, strategy bakoresha mu kurwana uyu munsi niko kera byari bimeze. Tugiye kureba abami bakera ko barwanaga, Abanyegiputa barwana n'ibindi bihugu, Abasiriya barwana n'ibindi bihugu, Abanyebabuloni barwana n'ibindi bihugu, Irani, Abamede na Peresi barwana n'ibindi bihugu, Abagiriki barwana n'ibindi bihugu, Abaromani barwana n'ibindi bihugu. Musubize amaso inyuma murebe intambara zabo ko zabaga zimeze. Yohane yeretswe amafarashi ageze muri 4, iy'umweru, itukura cyane, iy'umukara n'igitare gajutse. Reka iy'umweru nyireke mvuge kuri 3 akurikirana, kuko ibiyavugwaho nibyo twicayemo, nibyo biri gusohora hirya no hino ku isi. Kuko izi farashi zose ziri kwirukanka muri iyi si, ninde uzazihagarika? Nta mutegetsi n'umwe mu isi uzigera zihagarika. Uko zatangiranye umuvuduko ziruka mu isi ku migabane yose yo ku isi, zizakomeza kugeza ubwo uwabivuze ari uzahagarika kuzihagarika. Ninde? Amerika yabwiye Irani abaturage ngo nibahunge bagende kuko bagiye kuhasenya. Intambara ntabwo zigera zisubira inyuma na rimwe. Ntabwo zasubira inyuma kuko zarahanuwe ko zigomba kubaho. Yesu niba yarabivuze zigomba kubaho nta kabuza, kandi uko bucya nuko bwije ziziyongera. Muri zagiye zibaho, iya mbere y'isi yose yabaye mu 1914 ihagara mu 1918. Murebe ya kabiri yatangiye mu 1939 ihagara mu 1945. Murebe umuryango w'abibumbye wiyemeje kuzana amahoro n'umutekano mu isi. Amerika ni ya mbere mu guteza akaga n'ibibazo mu isi, kandi ni nayo ya mbere ishyira inkunga nyinshi mu muryango w'abibumbye, kandi nayo ya mbere yatangije uyu muryango. Kuko uyu muryango watangijwe na Amerika n'Ubwongereza n'Ubufaransa, nyuma haza kwiyongeraho Ubushinwa n'Uburusiya, nyuma haza kwiyongeraho ibindi bihugu muzi bigeze mu 10. Mu ntego biyemeje ngo kubungabunga amahoro n'umutekano mu isi. None ya mahoro Amerika ibungabunga arihe? Ni iri guteza intambara. Murumva ko ni ikinyoma isi itubeshya. Yesu niwe mahoro yacu wenyine, niwe uzazana amahoro mu isi. Kuba ifarashi itukura ni ukumeneka kw'amaraso agomba kumeneka mu isi y'ikiremwa muntu, kuko wari uyicayeho ngo yahawe gukura amahoro mu isi ngo bicane kandi ahabwe inkota ndende. Iyi farashi itukura cyane iriruka muri Afurika, iriruka muri Aziya, iriruka mu Burayi, iriruka muri Amerika, iriruka muri Oceania. Iyi farashi iriruka ntizigera ihagarara na rimwe. Isi iri kukuramukwa. Hari umwana ugiye kuvuka. Uwo mwana ni uwuhe? Umwami w'amahoro agiye kugaruka. Iyi ntambara ya Amerika na Isiraheli na Irani ifite ikiri gusobanura, ifite ikigiye kudusobanurira, ifite ikiri gusobanura itoro n'abari mu isi. Iri kutwerekeza ahantu mugiye kubona haremereye cyane. Mugeni we, kanguka. Mugeni wa Yesu, torero. Mugeni we, mbese uriteguye? Isi iri gusatira iherezo ryayo, ariko abwira umugeni
abwira itorero ngo nuko nimibona ibyo byose bitangiye kubaho muzararame mubura imitwe yanyu ko gucungurwa kwanyu kuzaba kwenda gusohora. Amakuru agezweho musohoke muri Babuloni, muri Ayaloni tumenya ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ibyo wifuza byose muri Bibiliya uzabisanga kuri Ayaloni TV. Ayaloni TV, reba itangaza amakuru rurisha. Ayaloni TV. Ndabasuhuje kandi ndabifuriza amahoro y'Imana mwese mudukurikira mu bihugu bitandukanye ku migabane yose yo ku isi. Mwami Imana akomeze guhira imirimo y'amaboko yanyu. Amazina yanjye ni Jalik, ikingeneye ni pasiteri, nkaba nkora umurimo w'umisiyoneri. Nyoboye umuryango witwa Ayaloni Family of Jesus Christ Ministries International. Ni umuryango uhuriramo abizera bari hirya no hino ku migabane yose yo ku isi, kandi turashimira Imana umurimo wayo ikomeje gukora hagati muri twebwe. Uyu munsi tugiye kuganira ibintu bikomeye cyane, kandi ndagusaba kugira ngo ubane natwe, kandi niba utarakora subscribe uyikore, kuko tugiye kuvuga bimwe mu bigaragaza iyi si aho igeze ndetse n'akaga iri kugenda itwinjizamo, kandi ibyo byose bikaba ari ibyahanuwe Imana irimo kuvuga cyangwa yavuze. Kadusenge. Uri Imana yo kwizerwa, uri Alpha, uri Omega, uri itangira ukaba n'iherezo, uri ibyiringiro bizima, uri amahoro yacu, uri ubuhungiro bw'abaguhungiraho. Ni wowe wenyine mutaka wacu, ni wowe duhisha ibyago n'amakuba, ni wowe turinda ikibi cyose. Tuguhaye ikaze uyu mwanya kugira ngo dukoreshe ibyo ushaka ko dukora. Ubutumwa tugiye kuvuga bwumvikane mu matwi y'abagiye kubwumva, kandi buhindure benshi uhereye none kugeza iteka ryose. Tubyambaje twizeye mu izina rya Yesu, amen. Nshuti bakundwa mwese munkurikiye, nashaka kubabwira ngo iyi si aho iri kutwerekeza ni mu kangaratete. Iyi si iri gucura abantu bufuni na buhoro. Iyi si umuturage wayo ari kugenda yinjira aho yumva nawe ayihaze, avuga ati ahari mbonye ahandi hantu nahungira nkava muri iyi si, akaba ariho njya gutura najyayo. Ngira ngo murabyumva bano ba Elon Musk ejo nawe ukomeje kumva ari kuvuga yuko bari bafite gahunda yo kujya gutura muri Mars, kandi bari bamaranye igihe umushinga bawufite, ariko ngo babonye ko bishobora kubafata igihe, none ngo bahinduye, ngo batangiye gukora plani yo kujya gutegura mu kwezi, ngo ariho babanza mbere yo kujya kuri Mars. Ariko yavuze ko n'umushinga wa Mars udahagaze, ariko ubu batangiye ni projet yo kujya mu kwezi, ngo ariho bajya gutegura gutura. Kubera iki batangiye bavuga Mars? Bakaba baye nkaho bahinira ngo hafi, kubera yuko bari yabigerera ku mwami w'isi Satani. Ubwe arababwira yuko iyi si igiye guhirima byihuse, ngo bategure vuba na vuba be gutinda. Mwari muzi ko Satani ubwe azi neza ko iyi si igeze ku ndunduro, ariko muzi ikintu kibabaje, nuko abantu Imana yaremye mu ishusho yayo, ikabaha ubwenge, ikabaha amahitamo, ikabaha uburenganzira, ikabaha kwifatira icyemezo, ikabaha liberite. Bo ntabyo bazi. Tuve ku bantu bose tujye kubitirirwa izina rya Yesu. Uzi ko nabo benshi batazi aho isi iri kutwerekeza. Uzi ko bakibifata minenegwe, wa mugani w'abarundi. Ariko Satani warabizi ku isi igeze finally igiye kurangira. Niyo mpamvu isomye ibyahishuwe ibice 12:12 mu ndirimbo yaririmbwe mu ijuru ubwo Satani yoherezwaga mu isi, bararirimbye ngo wajuruwe namwe abari bamo nimwishime.
naho wasiwe nawe wanyanja we mugushije ishyano, kuko Satani abamanukiye afite umujinya mwinshi, azi yuko afite igihe gito, azi yuko afite igihe gito. Satani rero arabongorera bariya bagabo, abo bakire bose bafite ubutunzi bw'isi. Uhereye kuri uyu nguyu Elon Musk, murabona niwe uwa mbere ukize, umaze kwigara ubukungu bwose bw'isi, abandi baraza bamugwa mu ntege kubera ibyo arimo arakora. Kugeza ubwo ari kuvuga ngo AI ari igiye kuyobora isi kandi abantu bagomba kuyiyoboka byanga byakunda. Noneho we arababwira ati igihe cyaducitse, mugire vuba, isi igiye kurangira. Wa mwami wa wundi agiye kuza kuyirimbura. Ariko navuga ngo baribeshya, bajya muri Mars, bajya mu kwezi, bajya muri Jupiteri, bajya imibumbe yose bajyamo, ibyo byose byaremwe n'Imana, byose biri mu kuboko k'umuremyi wabihanze, ntaho guhungira hahari. Hari ijambo Dawidi yavuze rikomeye muri Zaburi, yaravuze ngo Uwiteka warandondoye uramenya, uzi imyicarire yanjye n'imihagurukire yanjye, umenyera kure ibyo nibwira. Ujya urondera imiryamire yanjye n'imigendere yanjye, uzi inzira zanjye zose. Kuko ijambo ritaraba kuri ururimi rwanjye, uba wamaze kurimenya rwose Uwiteka. Ungose inyuma n'imbere, unshyizeho ukuboko kwawe. Kumenya ibikomeye bityo ni igitangaza kinanira, kuransumba simbasha kukugeraho. Ageze ku murongo wa 7 aravuga ngo ndahungira umwuka wawe he, ndahungira mu maso hawe he. Nazamuka nkajya mu ijuru, uriyo. Nasasa uburiri bwanjye ikuzimu, uriyo. Nakwenda amababa y'umuseke, ngatura ku mpera y'inyanja, aho nako ukuboko kwawe kwahashorera, ukuboko kwawe kw'iburyo kwahamfatira. Nakwibwira ni ukuri, umwijima ni uri buntwikire, umucyo ungose uhinduka ijoro, n'umwijima nawo ntugira icyo uguhisha, ahubwo ijoro riva nk'amanywa, umwijima n'umucyo kuri wowe ni kimwe. Amagambo nashakaga nayavuze ngo ndahungira umwuka wawe he, ndahungira mu maso hawe he. Nazamuka nkajya mu ijuru, uriyo. Nasasa uburiri bwanjye ikuzimu, uriyo. Nakwenda amababa y'umuseke, ngatura ku mpera y'inyanja, aho naho ukuboko kwawe kwahashorera, ukuboko kwawe kw'iburyo kwahamfatira. Ni ukuvuga ngo rero bajya mu kirere, aho Uwiteka ariyo. Bajya muri Jupiteri, arahari. Bajya muri Mars, arahari. Bajya mu kwezi, arahari. Umubumbe wose bajyamo, amaboko y'Uwiteka arahagera. Igikomeye ni kimwe gusa cyadukiza, cyabakiza, ni uguhungiramo Uwiteka. Uvuga ngo ubuhungiro ni bumwe gusa, ni ku Uwiteka. Bahungiye kuri Satani bazarimbuka aho bajya hose. So rero iyi si iri kugenda itwinjizaho abantu ubwabo bumva bayihazi, kugeza ubwo n'abakozi ba Satani bamaze guterwa ubwoba no kuyihaga ngo bayivemo bagiye gutura ahandi. Murumva ahantu isi iri kutujyana? Murimo murabyumva? Niyo mpamvu shaka uyu munsi tuganira cyane, tukagaruka kuri iyi nkuru. Ni inkuru ikomeye kandi igiye guteza ingaruka zikomeye mu isi. Uti ni izihe? Ingaruka z'urupfu, ingaruka z'ubukene, ingaruka z'indwara, ingaruka z'inzara, ingaruka zo kubura ibyo turya, ndetse n'ingaruka z'ubwoba, kubera ibintu byatangiye kubaho uyu munsi kandi bikomeye cyane. Uti ni ibihe rero? Turaza guhuza ubwo butumwa cyangwa se ibyo birimo biraba n'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, cyangwa se n'ubuhanuzi bwahanuwe Yesu yavuze. Reka dusome twumve inkuru zigezweho muri iyi si, tugendesha ubuhanuzi n'ibigezweho uyu munsi.
intambara hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Irani. Amakuru agezweho kuwa 28 Gashyantare 2026. Uyu munsi hari impinduka zikomeye mu burasirazuba bwo hagati. United States Department of Defense na Israel Defense Force batangije ibitero y'indege ku butaka bwa Islamic Republic of Iran, bigakurikirwa n'ibitero by'igisubizo bya Iran bigana ku bikomerezwa bya Amerika mu karere. Ubwo ni ku birindiro. Ibi biravuga ko intambara nyafurika ishobora kuba iri gutangira cyangwa ikaba imaze guhaguruka mu rwego rw'intambara mpuzamahanga. Reka twumve neza iyi nkuru. Iyi nkuru muyumve neza. Ni ibiki birimo biraba? Byatangiye ryari? Kuri uyu 28 Gashyantare muri uku kwezi kwa kabiri turimo gusoza. Mu gitondo, muri icyo gitondo 2026, Leta Zunze Ubumwe za Amerika hamwe na Israel bateye ibitero ku butaka bwa Irani kuri uyu 28 Gashyantare 2026 bafatanyije mu gikorwa kinini cya gisirikare. Nibiye bitero? Ibitero yibanze ku miyoborere y'ingabo za Irani n'ibikorwa byazo by'imyuka ya gisirikare ndetse na za serivisi z'intambara. President Donald Trump yavuze ko intego ari uguhangana n'ibyago bigengwa na Irani ndetse no gutuma abaturage bahana ubutegetsi bwabo. Igisubizo cya Irani, ubuhanda tugiye kumva Irani yasubije iki ku byo Amerika yavuze n'ibyo yakoze. Ejo nibwo ngira ngo numvishe ibyo Trump yavuze. Trump yavuze neza yuko atangije intambara rutura simusiga kuri Irani, kandi yabitangiye. Kurumva yateye ibisasu muri Irani, ndetse igisasu kimwe ngo cyaguye ku kigo cy'abana bari mu ishuri, benshi barapfa. Bongera gutera ikindi kuri bimwe mu mazu ya gisirikare. Katwumve Irani yavuze iki? Irani yavuze ko idashobora kwihanganira ayo mabombi, maze subiza ibitero by'umuriro misile ku bice bitandukanye by'uburasirazuba bwo hagati, harimo ahakurikira. Irani burya ni igihugu nacyo kihagazeho. Niyo mpamvu kubera ko ari Amerika nk'igihugu gikomeye kidashaka gusuzugurwa, na Israel ifatanyije na Amerika kandi ikafitanye inzika na Irani kuva kera, ku inzika yabo ni ya kera no mu myaka ibihumbi mbere yuko isaza mu isi. Murabizi ko Irani nibo bamedi n'abaperesi batwaye bigeze kuyobora Israel. Murabizi ubwami bwa Medi n'abaperesi nibo bwasimbuye ubwami bw'Abanyebabuloni. Abamedi n'abaperesi nibo bakuyeho Nebukadinezari, baba aribo bayobora, ndetse ubuperesi nibwo bwasubije Israel mu gutaha bavuye i Babuloni muri 539 mbere y'ivuka rya Yesu. Rero Irani ni ya kera cyane kandi ifitanye inzigo ikomeye na Israel, kuko urumva yarayitwaye, yarayikandamije, n'uyu munsi iyo nzigo iracyahari. Noneho yaba Israel ifitanye inzigo na Irani, Amerika nayo ikeneye icyubahiro. Irani nayo nk'igihugu cya kera kitarya ubusa, gikomeye, kidashaka umuntu gisuzugura, nacyo kiravuga ati ndahangana namwe. Ndagira ngo mwumvishe ubukana bw'iyi ntambara, tuze kubihuza n'ubuhanuzi, mwumva aho isi iri kutwerekeza, mwumva ingaruka zigiye kuba mu isi, kuko iyi ntambara irakomeye, iraza kuba intambara y'akarere kose ku burasirazuba bwo hagati. Ndetse uko mbona hari ibihugu bidashobora kwihangana bizayizamo. Urugero nk'Uburusiya ntabwo buzasigara, bugomba kuyizamo. Ubu China nayo izazamo, Korea ya ruguru nayo izazamo. Amerika nayo ifite ibindi bihugu bishyigikiye. Urugero nk'ibi bihugu birimo ibirindiro
bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika bya gisirikare. Ibi bihugu birimo ibirindiro bya gisirikare bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Irani yakubiseho ibisasu, nabyo byiteguye, byanavuze yuko nabyo bigomba kurwana, kandi ko umuryango w'abibumbye utazabasubiza inyuma, kuko ntabwo ngo Irani yubahirije amategeko y'intambara, kuko Irani yabakubise batabiyenjejeho yishaka ibirindiro bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Urumva Amerika kuntu bafite ubucakura bukomeye. Ibi bihugu byose bagiye bashyiramo ibirindiro, ni ukuvuga ngo kwiyenza ku gihugu kigatera ibirindiro bya Amerika muri icyo gihugu kindi, ni ukuvuga ngo Amerika ihita imera nk'aho itakirwanya yonyine, ahubwo igiye gufatanya n'icyo gihugu yari yashyizemo ibirindiro byayo. Urumva Amerika ubwenge ifite. Niyo mpamvu iyi ntambara ishobora kuba intambara y'akarere cyangwa se ikaba intambara y'isi yose, ariko ishobora no kubaho kubera yuko ni ibyahanuwe. Turaza kubireba kuko Yesu yarabivuze muri Matayo ibice 24 umurongo wa 6, wa 7 n'uwa 8. Muzumva iby'intambara nimuhaze intambara, mwirinde mudahagarika imitima, kuko bitazabura kubaho. Ishyanga rizatera irindi shyanga, ubwami buzatera ubundi bwami, hazabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe, ariko ibyo byose bizaba ari itangiro ryo kuramukwa. Ndagira ngo rero muntege amatwi, ndashaka kukwerekana isi ahantu igeze uyu munsi, turebe niba ikiri mu ntangiriro zo kuramukwa, turebe niba yararengeje mu ntangiriro, kuko kuramukwa k'umubyeyi hari ikindi gikurikiraho. Iyo bavuze ngo umubyeyi ngo ari mu kuramukwa, hari ikindi gikurikiraho. None Yesu aravuze ngo ibyo byose bizaba ari intangiriro ryo kuramukwa. Turaza kubihuza. Reka turebe noneho Irani yasubije iki kuri icyo kintu. Irani yahise isubiza Amerika ndetse na Isiraheli. Irani ni akagabo katoroshye. Uvuga ngo Irani yese yohereza misile ahantu hakurikira. Muri Katari hari ibindiro bya gisirikare bya Amerika. Saudi Arabia yahise nanone yohereza izindi misile. Muri Kuwait yoherejeyo misile. Dubai yoherejeyo misile kugira ngo basenye iriya nzu ndende ya mbere ku isi. Muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, ko Dubai ni umujyi w'ubucuruzi n'ubukerarugendo, ariko ikaba igaruka muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. So Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu umurwa mukuru wayo ni Abu Dhabi. Noneho rero Abu Dhabi muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu naho yongeye itera igisasu misile, kandi yisenya y'inyubako, yicaye n'umwana umwe w'umukobwa nk'uko amakuru ari kubivuga. Hanyuma Bahrain naho yateyeyo ibisasu. Jordania yateye ibisasu. Muri Israel naho yateye ibisasu. Mwumva ahantu hose, aho hose yateraga ku birindiro bya Amerika. Katari hari ibyo bafashe, ariko hari naho bimwe byangije. Dubai igisasu bakibonye misiriza ije gusenya iyo nyubako, iriya nyubako ya mbere ndende ku isi. Barangije kubera iterambere bagezeho bahagarika icyo gisasu, ariko abantu bose bari bayirimo bose bababwiye guhita bayivamo. Mu ndebere Irani urwego iriho, ibihugu byose yateyemo byarakaye, bivuga ngo byiteguye gufatanya na Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Isiraheli kurwanya Irani. Kubera iki rero Uburusiya butazihangana? Ibyo bihugu nibihaguruka, kuko Uburusiya ni inshuti ya Irani. Ubu China ni inshuti ya Irani. China ni inshuti ya Irani. Korea ya Ruguru ni umwanzi wa Amerika, kandi nabo bashyigikiye Irani. Murumva iyi ntambara ikintu kigiye kuvuga ko gikomeye, kuko Amerika yiyemeje, yahagurutse kurwana tu. Irani yavuze ko itakwihanganira aya mabombe, maze isubiza ibitero by'umuriro harimo za misile ku bice bitandukanye by'uburasirazuba bwo hagati, harimo hari aho tumaze kuvuga. Ni ukuvuga ngo Amerika iyi mpamvu ya mbere yashakaga kugira ngo irebe ko yahagarika iyi gahunda ya Irani yo kubaka intwaro kirimbuzi, zino ntwaro z'ibyuka bihumanya za nucleaire. Kuko murabizi ko ubushize Isiraheli iterayo, nicyo kintu ashaka guhagarika ko yabimenye ko barashaka kugira gute kuzubaka.
Amerika nayo iragaruka iteraho ikindi gisasu, ivuga ko ngo yasenye aho bari barateguye bagiye kuzubakira. Intambara imaze kurimbanya hagati ya Israel na Iran, murabizi ko Amerika yabonye ko Iran ari nk'abasazi ubwo yateraga igisasu muri Katari ku birindiro bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yateye nk'ahantu nk'atatu niba atari hane. Trump ahita avuga ati noneho rero kaduhagarika intambara dutangire ibiganiro, ahita yitambika hagati ya Israel ndetse na Iran. Ubu bari mu nzira z'ibiganiro. Ibyo biganiro rero Iran yagiye isa nkaho itabiha agaciro. Ni ukuvuga ngo impamvu ya mbere rero ni uguhagarika ibyo bintu byo gukora ibyo bisaso. Impamvu ya kabiri yateje intambara ni ukunanirana mu biganiro bya diplomasi. Iran yagiye isa nkaho ibiganiro bagaragaza nkaho batabyumva, ubundi bakaganira, Iran ikabyemera, ubundi ikagaragaza ko itabyemeye, bituma rero Amerika ivuga ati okay, reka rero noneho duhagurutse intambara kana gasumburutso. Kuko President Donald Trump ngira ngo yasobanuye ko Iran yagiye ikora ibintu byinshi byo kuyirwanya kuva kera yihombya, noneho rero ngo bahagurutse intambara kugira ngo barwane nabo. Reka turebe ingamba n'imbaraga ziri mu ntambara. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zohereje ingabo n'ibikoresho byinshi muri ako karere, harimo indege zirwanira mu kirere ndetse na za systeme zo kurinda cyangwa se zo kwirinda, harimo na za systeme zo kwirinda. Israel nayo yashyize imbaraga mu bitero byayo. Iran yongeye ubukana mu bikorwa byayo byo gusubiza, harimo gukoresha misile n'indege zitagira abapiloti. Uko niko intambara imeze kuva mu gitondo ejo kugeza uyu munsi. Intambara imeze nabi. Ikiganiro tugikora twagikoze ejo kuri 28, ariko tugitanze uyu munsi ku itariki ya mbere. Ngira ngo kwezi kuragira iminsi 28 hari abakomeye bo mu isi. Ubufaransa nibwo bwahise ako kanya busaba yuko habaho inama yihutirwa y'umuryango w'abibumbye ONU kugira ngo haganirwe kuri diplomasi be gukoresha intambara. Kabiri, Uburusiya bwamaganye ibitero nk'icyaha cyo guteza intambara, busaba guhagarika ibikorwa by'intambara no gushaka umuti w'amahoro. Ubu ni Uburusiya bwabyamaganye. Reka turebe noneho ibihugu byo mu karere. Ibi bihugu byinshi bya bindi maze kubabwira, harimo Katari, harimo Kuwait, harimo Saudi Arabia, harimo Dubai, harimo Bahrain. Mbega ibihugu byose byo mu karere nibyo byamaganye ibitero Iran yabagabyeho iri gushaka gusenya ibirindiro bya gisirikare bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika biri muri ibyo bihugu. Umuryango w'Uburayi wasabye impande zombi kwirinda kwagura intambara. Ubundi hariho ikibazo cy'imyaka myinshi cy'amakimbirane hagati ya Iran na Israel na Amerika kubera politike, ku by'igisirikare, ubukungu ndetse na gahunda zirebana n'ubutegetsi. Ingaruka z'uyu mwiryane: gutekereza ko intambara ishobora gutera agahinda ku baturage basanzwe, harimo ubuzima bwabo n'ibikorwa byabo bya buri munsi. Guhangana n'ubukungu ku isi kubera impungenge ku musaruro w'amavuta y'ingenzi akomoka muri ako karere. Umubano w'ibihugu mu karere urushaho kunanirana, bityo amahoro akomeye ku isi akaba ari mu kaga. Ni ukuvuga ngo amahoro ari kugenda ashira. Mukurikirane muri kureba irimo kubera muri Iran, muri kureba Iran ibyirimo irakora ku mbuga nkoranyambaga biri gucicikana, ariko twebwe cyane ntago twaje kubabwira amakuru gusa, ahubwo twaje guhuza ibyo birimo biraba n'ubuhanuzi bwa Bibiliya n'uburyo Yesu yabivuze, uburyo Yesu yabihanuye. Matayo 24:6-8, muzumva iby'intambara nimuhaza intambara, mwirinde mudahagarika imitima ko bitazabura kubaho. Ishyanga rizatera irindi shyanga, ubwami buzatera ubundi bwami, hazabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe. Reka tugaruke kureba iby'ubuhanuzi. Ushobora kuvuga uti Yesu intambara yavuze zahozeho, ubihuza gute? Yabihuje gute no kugaruka kwe? Kuko ibimenyetso Yesu yavuze
byose yarengurizaga ku kurimbwa kwa Yerusalemu ndetse no kugaruka kwe, iherezo ry'isi. Hari abantu benshi rero bashyira muri logike, iyo bumvishe ibingibi biri muri Bibiliya ubuhanuzi bagahita bajya muri logike, ariko intambara kamemo, intambara zahozeho na mbere yuko aza mu isi zahozeho. Ariko dusubize amaso inyuma, tujye muri histoire, turebe mu mateka mbere ya Yesu intambara zari ziriho zimeze nk'iziriho uyu munsi, ubukana bwazo ni nk'ubw'uyu munsi, ubushobozi n'ubuhanga bakoreshaga icyo gihe nibwo uyu munsi bari gukoresha, tekinike, strategy bakoresha mu kurwana uyu munsi niko kera byari bimeze. Tugiye kureba abami ba kera ko barwanaga, abanyegiputa barwana n'ibindi bihugu, abasiriya barwana n'ibindi bihugu, abanyibabuloni barwana n'ibindi bihugu, Irani, abamede na Peresi barwana n'ibindi bihugu, abagiriki barwana n'ibindi bihugu, abaromani barwana n'ibindi bihugu. Musubize amaso inyuma murebe intambara zabo ko zabaga zimeze. Ni amacumu, ni imiheto, ni amafarashi, ni ukurwana umwe ku wundi, baterana amacumu bari kumwe, birukankana. Nizo ntambara zano ko zari zimeze. Barahuraga bakarwana nyakurwana, umwe agatera icumu undi ku ifarashi, bagaterana imihoro bakicana. Noneho mu ndebere izo ntambara muzinzanire muzigeze uyu munsi, intambara ziri kuba uyu munsi. Yesu ni umuhanga kuko azi ibintu mu isi uko bizasimburana mu isi, kuko ari we muremyi wa byose, niwe umenya ibyo mu itangiro hagati no mu iherezo. Impamvu yavuze intambara nk'ikimenyetso kizaranga ku iherezo ry'isi rigeze cyangwa agiye kugaruka, si uko intambara zitari zisanzwe zibaho, ahubwo ni uko zizabaho zizaba zifite itandukaniro kure nizabayeho mbere, ndetse n'impamvu izazitera bizaba bitandukanye. Kuko uyu munsi ni amakimbirane, ni umwiryane, ni uguhangana barwanira ubutunzi n'ibindi. Noneho n'ubwinshi bwazo mu bihugu yabona ko zizaba nyinshi, tekinike bazakoresha, strategy bazakoresha zaba zitandukanye n'izo uyu munsi mureba barwana. Kaduhere kuri ku ntambara y'Uburusiya na Ukraine, kuva mu kugira ngo yatangiye nko mu byo mu kwezi kwa kabiri niba atari kwa gatatu kwa 2022, ubwo igiye kumara imyaka ingahe? 4 ngira ngo irageze. Iyi myaka 4 yuzuye bari mu ntambara tu. Mwigeze mubona hari abasirikare bagenda ngo bajye guhangana bahagaze ku murongo kuri foreign n'abandi hariya bahangane? Ahubwo Uburusiya burasira mu Burusiya bukarasa muri Ukraine, ni ukujya ku ikoranabuhanga gusa, akajya kuri machine, akajya kuri technology, akajya kureba, akarokariza, akamenya ngo ibirindo bya gisirikare muri Ukraine biraha, akamenya ngo icyicaro cya presidence naha, akamenya ngo ibikorwa runaka, ibikorwa remezo bishobora gutuma bakomeza kubona imbaraga zo kurasana biraha. Bakabwira abaturage ngo tubagira inama ni muhunge mwigendere ko tugiye gusenya icyo gihugu. Nta bahaguruka ngo baze kurwana iyo bari, n'abandi bakarasira iyo bari. Murumva strategy z'imirwanire uyu munsi? Amerika yabwiye Irani abaturage ngo nibahunge bagende kuko bagiye kuhasenya. Mbere ibyo byabagaho nta n'ikoranabuhanga ryo guhamagarana babwira ngo bahunga abaturage muvanga mugende, baricaga n'abaturage bagapfa. Ariko ubu ngubu abasirikare igihugu cyabwira ikindi ati mubwire abaturage banyu bagende dumwe duhangane. Amerika iri kuza igasuka ikarunda ibisasa aho ngaho ikigendera. Irani yari iri muri Irani, nta musirikare ugeze aba muri Irani ngo ajye muri Kuwait ngo ajye gusenya ibirindiro bya Amerika bya gisirikare. Nta musirikare wavuye muri Irani ngo ajye muri Qatar ajye gusenya ibirindiro bya gisirikare bya Amerika. Nta musirikare wavuye muri Irani ngo ajye muri Dubai ajye gusenya iriya nzu ya Dubai ngo ayirase. Nta musirikare wavuye muri Irani ngo ajye Abu Dhabi, murwa mukuru wa Leta Zunze z'Abarabu, ajye gusenya arase. Nta musirikare wavuye muri Irani ngo agende ajye Saudi Arabia. No, ya tekinoloji, bwa buryo bwahindutse, bibereye aho bari bakarokariza, bakazana ibyo bintu muri systeme ya tekinoloji yabo, bakohereza ibisasu. Murumva strategy iriho uyu munsi y'intambara. Yesu yagomba kubivuga kuko
yagomba kugaragaza ko intambara zizabaho ni nyinshi, strategy zitandukanye, imirwanire izaba itandukanye, ubushobozi, imbaraga zizakoreshwa zaba zitandukanye n'iza mbere. Niyo mpamvu yabishyize mu bizaranga kugaruka kwe. Muzumva iby'intambara. Intambara ziriho hirya no hino. Nabuje nsoma intambara mu bihugu zirimo kubamo. Hari intambara za gisivili. Tugiye muri Afurika ibihugu byinshi birimo intambara, iz'ibyihebe, iz'abasivili, iza gisirikare. Mujye mu karere kacu ka East Africa, murebe Congo, M23, murebe Burundi, murebe u Rwanda, murebe Angola. Ibihugu byose byishuye mu ntambara muri Congo. Nubwo muri Afurika bo bagikoresha strategy zo guhura bakarwana mu mashyamba nk'uko mubona muri Congo bimeze, naho mu minsi mike bigiye kurangira igihugu cye gitera ikindi kibereye abasirikare bibereye iwabo. Ubu rero strategy iriho y'intambara n'ubushobozi ibihugu bifite mu ntambara n'intwaro bafite ndetse n'uburyo bwinshi bakoresha bw'ubwenge n'ubuhanga biratandukanye n'ibya mbere. Noneho ubwinshi bw'intambara mu isi bitandukanye n'ibya mbere. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo muzumva iby'intambara. Intambara azishyira mu bizaranga kugaruka kwe. So iyi ntambara ya Isiraheli na Amerika barwanye binjiranyemo na Irani, nshuti yanjye wowe urimo urayireba, urabona urayihuza ute n'ibyahanuwe? Ese turemeranya? Ese wowe urabyemera yuko ari kimwe mu bimenyetso Yesu yavuze bigaragaza ko iherezo rigeze? Intambara ntabwo zigera zisubira inyuma na rimwe. Ntabwo zasubira inyuma, kuko zarahanuwe ko zigomba kubaho. Yesu niba yarabivuze zigomba kubaho nta kabuza, kandi uko bucya nuko bwije ziziyongera. Muri bizagiye zibaho, iya mbere y'isi yose yabaye mu 1914 ihagarara mu 1918. Murebe iya kabiri yatangiye mu 1939 ihagarara mu 1945. Murebe umuryango w'abibumbye wiyemeje kuzana amahoro n'umutekano mu isi. Amerika ni iya mbere mu guteza akaga n'ibibazo mu isi, kandi ni nayo ya mbere ishyira inkunga nyinshi mu muryango w'abibumbye, kandi nayo ya mbere yatangije uyu muryango, kuko uyu muryango watangijwe na Amerika n'Ubwongereza n'Ubufaransa. Nyuma haza kwiyongeraho Ubushinwa n'Uburusiya, nyuma haza kwiyongeraho ibindi bihugu muzi bigeze mu 10. Mu ntego biyemeje ngo kubungabunga amahoro n'umutekano mu isi. None ya mahoro Amerika ibungabunga arihe? Niyo iri guteza intambara. Murumva ko ni ikinyoma isi itubeshya. Yesu niwe mahoro yacu wenyine, niwe uzazana amahoro mu isi. Ariko ndamushimira ko yahaye amahoro itorero rye. Nubwo ibyo tubibona birimo biraba mu isi, ariko dufite amahoro yo mu mutima, kuko twebwe iyo tubibonye bidutera kongera kubura amaso tukareba Siyoni, tukamenya ko umwami w'amahoro agiye kugaruka. So intambara ntabwo zizahagarara, kuko Yohana mu gitabo cy'ibyahishuwe yarabibonye. Igice cya 6 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku murongo wa 10, Yohana yeretswe amafarashi ageze muri 4, iy'umweru, itukura cyane, iy'umukara n'igitare gajutse. Reka iy'umweru nyireke mvuge kuri 3 akurikirana, kuko ibiyavugwaho nibyo twicayemo, nibyo biri gusohora hirya no hino ku isi, kuko izi farashi zose ziri kwirukanka muri iyi si. Ninde uzazihagarika? Nta mutegetsi n'umwe mu isi uzigera zihagarika. Uko zatangiranye umuvuduko ziruka mu isi ku migabane yose yo ku isi, zizakomeza kugeza ubwo uwabivuze ari uzagaruka kuzihagarika. Ninde? Yesu Kristo, umwami w'amahoro. Nta mutegetsi na antikristo, ahubwo bazaza akomeza umurego wo kuzirukanisha cyane. Ifarashi itukura cyane Yohana yavuze, we yabonye ngo uwari uyicayeho ahabwa gukura amahoro mu isi ngo bicane, kandi ahabwa inkota ndende. Ifarashi ubwayo isobanura intambara. Inkota nayo isobanura intambara nk'igikoresho gikoreshwa mu ntambara mu bwicanyi. Kuba ifarashi itukura ni ukumeneka kw'amaraso agomba kumeneka mu isi y'ikiremwa muntu, kuko wari uyicayeho ngo yahawe gukura amahoro mu isi ngo bicane, kandi ahabwa inkota ndende.
iyi farashi itukura cyane iriruka muri Afurika, iriruka muri Aziya, iriruka mu Burayi, iriruka muri Amerika, iriruka muri Oceania. Iyi farashi iriruka ntizigera ihagarara na rimwe. Icyo naburira buri muturage w'isi wese, kuko abaturage b'isi tugezeho twumva isi natwe iri kugenda noneho twumva tuyanze, kuko isi izakomeza kubamo ibibi byinshi kugeza ubwo ikiremwa muntu bwacyo cyumvishe kizinutswe. Ariko ndashimira Kristo kuko afite itorero ry'abantu mu isi. Itorero ryo rifite ibyiringiro bikomeye kandi bishikamye bitanyeganyezwa. Nubwo isi twayihaga, ariko dufite ibyiringiro ko tuzayivamo aho tuzajya. Ariko ab'isi bazayihaga kandi babura aho bayihungira, kandi nta n'ibyiringiro bafite. Iyo tuvuze ab'isi turavuga batizera Yesu umwami n'umukiza ubugingo bwabo. So iyi ntambara rero niyo mpamvu ubona Amerika yahagurutse iri gutera Irani, Israel nayo ikaba yahagurutse, ibindi bihugu bigiye guhaguruka, ni ya farashi iri kwiruka kugeza ku munsi wa nyuma witwa Harimagedoni. Yesu ni wenyine uzaza guhagarika intambara mu isi. Niba ubibonye rero, menya ngo Yesu ari kugukangura ngo umenye icyo gukora. Ifarashi y'umukara isobanura inzara, kuko wari wicaye ngo yari afite urugero rw'indatira mu ntoki ze. Ruriya rugero bisobanura umunzani. Ubundi kera umunzani ntiwabagaho, ubundi igihugu cyose cyajemo iminzani. Umunzani usobanura inzara, umunzani ushushanya inzara. Ahantu hose haje umunzani mujye mumenya ngo inzara yahateye. Ubundi mbere iminzani ntiyabagaho. Ruriya rugero rw'indatiro yari afite rero ni umunzani. Imana ishaka kwerekana ko mu isi hazabaho inzara kugeza ubwo ibyo kurya bipimwa ku minzani. Abantu ntibarye ibyo bumvaga, mbega ntibarye ngo bagere ku rugero bifuza kugeraho kubera inzara mu isi. Iriya ya gatatu isobanuraga urupfu, isobanura inzara, isobanura intambara, isobanura ibyorezo by'indwara. Iriya farashi ya nyuma ya kane. Aya mafarashi uko ari atatu yose ari kwirukanka mu isi kandi ntawe uzigera ahagarika. So Yesu rero aravuga ngo muzumva iby'intambara, nimuhaze intambara mwirinde mudahagarika imitima, kuko bitazabura kubonga, ariko ibi byose bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa. Icyitonderwa, ese wowe iyo urebye ubona isi iri kukuramukwa? Reka turebe ko umubyeyi ugeze aharamukwa. Ubundi bavuze ngo umubyeyi ari mu kuramukwa, bisobanuye ko ari hafi kubyara, hari icyo bita imigendo. Hari ukuntu atangira kumva ko ari hafi kubyara, yumva utuntu tumurya mu nda twenda kumera nk'ibise, mwanya umwe tukamurekura, akandi kandi tukaba turagarutse, aho abona utuntu twinshi. Aho ngaho rero niho ashobora no kurangara gato, handi bavanga isuha yamenetse agiye kubyara, handi isu ishobora kumeneka amazi akamushiramo, umwana agapfira mu nda. Iyo ni imigendo, cyo bita kuramukwa. Yesu ati nimubona intambara mukumva amakuru yazo ari kuvuga hirya no hino ku isi, nimujye ku mbuga nkoranyambaga murebe social medias, hari gutambuka intambara ya Israel na Amerika na Iran, hari gutambuka intambara ya M23 na FARDC, ndetse ngo n'iyisika ngo n'u Rwanda ngo rurimo, n'ibindi byose birirwa babivuga. Murebe intambara zikuba mu isi, social media, mujye kuri YouTube, mujye kuri Instagram, mujye kuri Facebook, mujye kuri X, mugende murebe kuri TikTok, murebe ahantu hose amakuru y'intambara, muzumva iby'intambara n'amakuru y'intambara. Kandi ravuga ngo byose nimubibona muzamenye ko ngarutse. Nshuti zanjye, bantu b'isi muri mu isi, mwumva icyo Imana imiravuga. Isi iri kukuramukwa. Hari umwana ugiye kuvuka. Uwo mwana ni uwuhe? Umwami w'amahoro agiye kugaruka. Kuramukwa ku isi nuko igiye kubyara. Igiye kubyara nde? Wa mwana wayivukiyemo, akayikuriramo, akayipfiramo,
agasiga itorero, akarisigira isezerano, kazagaruka kuritwara, uwo niwe ugiye kongera kugaruka, kuko isi iri kukuramukwa. Iyi mibabaro yose iri guhura nayo ni ukuramukwa. Iyo tuvuze isi turavuga abayituye, twese turi kukuramukwa. Ibyo byose biratugiraho ingaruka. Ntabwo intambara mu isi ishobora kutagira ingaruka ku bantu, noneho cyane muri ibi hano muri Middle East. Murebe namwe hano mu burasirazuba bwo hagati, ibi bihugu ni ibihugu bivamo peteroli, bivamo mazutu, bivamo essence, bivamo gas, biturukamo ikintu cyose kirebana n'imbaraga. Iyo habaye intambara nk'iyi, gucukurwa kwa peteroli kuragabanyuka, mazutu, gas. Amerika nayo irabigira, yishoye mu ntambara, igiye gukoresha ubutunzi bwinshi mu ntambara. Bivuga ngo essence igiye kuzamuka, mazutu igiye kuzamuka, peteroli igiye kuzamuka, gas igiye kuzamuka. Kandi ibyo bintu iyo bizamutse, ikintu gikurikiraho, ibiribwa byose bitabitumbagira. Bivuga ngo ubu ibyo kurya, ibiribwa mu bihugu bitandukanye bigiye guhenda. N'ubundi byari bimaze guhenda. Mu Rwanda abantu bari basigaye barya ni bake. Uwaryaga kenshi yaryaga rimwe ku munsi, hari abataryaga kamara nk'iminsi 2. Kandi kubera ibyo kurya bizamutse, ubu bigiye kurushaho. Uganda nuko, Kenya nuko. Kenya hari inzara, nagiyeyo ndahazi, nagiye inzara inyicirayo, Nairobi. Ubu ngubu noneho bigiye guhenda. Abatwara amamodoka mwe mwiteguye kuba muziparitse, keretse abakire b'abaherwe babandi bigaruriye ubutunzi bw'abaturage nibo bazazigendamo. Ubwo rero ikigiye gukurikiraho nyuma yo kuzamuka kw'ibiribwa n'ingendo, transport zikazamuka, hagiye gukurikiraho ikintu bita inzara. Niyo mpamvu Yesu avuze ngo muzumva iby'intambara, nimuhaze intambara, mwirinde mudahagarike imitima, ko bitazabura kubaho. Hazabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe, ariko ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa. So ahabaye intambara haba inzara, ahabaye inzara indyo ntiyuzure, hakurikiraho indwara, ibyorezo by'indwara. Niyo mpamvu ahantu hose ari intambara haza indwara zitigeze zibabamo, zica abantu benshi. Yesu mpamvu yabihanuye ko byose bizagendana. Nshuti yanjye, uri kumva iki? Urumva ari nk'imigani tuvuga? Urumva ari ibintu usanzwe wumva? Kanguka, izera Yesu, akira Yesu umwami n'umukiza. Barokore, mugeni wa Yesu. Torero, mugeni we. Mbese uriteguye? Isi iri gusatira iherezo ryayo. Iyi ntambara ya Amerika na Isiraheli na Irani ifite ikiri gusobanura, ifite ikigiye kudusobanurira, ifite ikiri gusobanura itoro n'abari mu isi. Iri kutwerekeza ahantu mugiye kubona haremereye cyane. Mugeni we, kanguka. Urasinziriye? Iki ni igihe cyo gusinzira. Ingaruka zigiye kubaho ni izi ngizi. Ni ukuvuga ngo ubukene, 2 inzara, 3 indwara, 4 ibintu byose bikomoka ku mbaraga bigiye kuzamuka, bigiye guhenda, 5 ibiribwa bigiye kuzamuka bihende, 6 ni ubwoba mu batuye isi. Kuko iyi ntambara iteye ubwoba nshuti zanjye. Murabona indwara, murabona ibisasu, mureba aya mamisire, mureba izo bombe Amerika iri kohereza na Irani iri kohereza, Isiraheli iri kohereza. Mureba ibyo bintu bikomeye. Ibihugu bitajya biva mu ntambara. Isiraheli ntigihagarika intambara, n'ubu yari kizirimo, ihanganye na Palestine, ihanganye n'ibindi bihugu by'Abarabu za Yemen n'ahandi. None irakomeye, irongeye isubije, kandi irongeye isubiye nanone muri Irani. Ibi byose
biratugiraho ingaruka twebwe nk'abanyafurika. Noneho ubwoba bugiye gufata abatuye isi. Murebe umuturage wo muri Isiraheli, murebe umuturage wo mu burasirazuba bwo hagati, murebe ubwo bwoba. Niyo mpamvu Yesu mu butumwa bwiza bw'uko bwanditswe na Luka ibice 21 murongo 25 kuri B y'uwo murongo yaravuze ngo, kandi no hasi amahanga azababara bumirwe bumvise inyanja n'umuraba bihorera. No hasi amahanga azababara bumirwe bumvise inyanja n'umuraba bihorera. Muzi inyanja icyo yashatse kuvuga? Inyanja ni abantu bose batuye isi. Umuraba ni ibyo bihugu, n'ubwo bushobozi ibyo bihugu bitegura bigatera ibindi bigahinduka nk'umuraba mu nyanja. Yarongera avuga ngo hazabaho ibitera ubwoba mu zuba no ku kwezi, ariko abwira umugeni, abwira itorero ngo nuko nimibona ibyo byose bitangiye kubaho muzararame mwubure imitwe yanyu, ko gucungurwa kwanyu kuzaba kwenda gusohora. Nta makuru ari mbazaniye, nari ndi kubazanira amakuru y'intambara yatangiye, intambara ikomeye kuri USA na Isiraheli ndetse na Iran. Kuvuga ngo rero buri wese itegure, tuzakomeza kubaha amakuru, tubazanira amakuru mashyashya. Yewe nibiba ngombwa tuzagaruka twerekana amakimbirane ya Leta Zunze za Amerika na Iran mu myaka myinshi mu 1950. Murebe tubazane, tubereke amakimbirane bagiye bagenda kugeza n'uyu munsi. Twongeye tubagarurire amateka ya Israel na Iran nabo amakimbirane bagiye bagirana. Twongeye tugaruka kubasobanurira ubumwe Israel ifitanye na Amerika, kuki bahora bahuza bafatanyije. Tubihuza n'ubuhanuzi bwa Bibiliya. Reka tubereke amateka y'amakimbirane hagati ya Isiraheli na Irani uhereye kera kose na mbere y'uko Yesu aza mu isi, kandi tubereke amakimbirane ya Leta Zunze za Amerika na Irani kuva kera mu 1950 kuza kugeza uyu munsi. Noneho tubizane tubihuze n'ibitangiye kuba uyu munsi y'intambara hagati yabo. Mwumve, murebe neza aho isi yinjiye mu kangaratete. So mu ncamake rero y'umwanya twatuma turabaha ibyo twabwiraga, no kuvuga ngo Amerika na Isiraheli bakoze igitero gikomeye kuri Irani. Irani yasubije nayo ibitero bya misile ku bibuga bya gisirikare n'abafatanya bikorwa babo. No kuvuga ngo abaturage bahungabanye, amahanga arimo gutanga ibitekerezo, kandi intambara irakomeje, ntabwo intambara ihagaze. Tugwaye ikaze gukomeza kubana natwe, ariko kandi twongera kugukebura tukubwira ngo ikisige cyo gusinzira, amazi si yayandi, ni mwoge mpagazi, mwoge magazi, amazi si yayandi. Iki gitero cya Amerika na Isiraheli kuri Irani kigiye kudusigira ibikomere byinshi, kandi kigiye kudusigira isomo rikomeye ku muntu wari wese mu isi. Kadusenge. Mwami Imana isumba byose, turagushimiye kuko uvuganye natwe, turagushimiye ubutumwa bwiza duhaye. Fasha umuntu wese ubwumvise kandi bumugira umumaro, uhere none ukahisteka ryose. Tubyamaje twizeye mu izina rya Yesu, amen. Turagushimiye wowe warubanye natwe muri uyu mwanya. Imana ibahe umugisha. Shalom, shalom, shalom. Tumenyekanisha ubuyobe buri mu madini, ibiganiro biteye imbere, byose birakuremamo agakiza. Tuhure hamwe twige tumenye Bibiliya. Ayaloni TV ni urubuga rukuri. Ayaloni TV, reba itangazamakuru.